Mugisha wagonze Ngabo Eric arataha gute? Ibyo ni ibintu abantu benshi bari kubeshaho no ku mbuga nkoranyambaga, ni gute umuntu yakwica umuntu? Murabizi ko uyu nguyu Mugisha yamwiciye muri Green Rouge. Muri Green Rouge niho yiciye uyu mugabo Ngabo wari uvuye hanze. Eric aje kugura ikibanza mu Rwanda kugira ngo ababyeyi be babeho neza. Ni mu gihe kubera ko Trump ari gufata imyanzuro ikomeye, abimukira bagomba kubasubiza mu Rwanda na viza zo mu Rwanda bazahagaritse kubera ikibazo cya Congo, kubera ko umuperezida wa Congo atanga ruswa y'amabuye y'agaciro muri Amerika ngo bazakore uko bashoboye kose basenye u Rwanda. Niyo mpamvu viza zahagaritswe. Murabizi ni ibintu bizwi cyane. Niyo mpamvu abanyarwanda babonye viza bakajya muri Amerika, abenshi bari kuza bakagura inzu mu Rwanda, ibibanza bakubaka kugira ngo nubwo baba babaye hanze baba bameze nk'abimukira, baba bameze nk'impunzi nubwo baba bafite akazi. Abenshi bakora akazi ko mu rugo ariko kaba karenze. Niyo mpamvu viza bari kuzihagarika kubera iyo kese mbabwiye. Ikindi se gute umuntu yica undi muntu bakaza kumufungura? Ubwo yari afite amafaranga menshi, ariko mu gihe nk'uko amategeko, abantu bize amategeko y'umuhanda, mu gihe uzasanga umuntu mu muhanda habereyemo impanuka, umuntu yapfuye, ntiwemerewe kumukoraho uretse ambilansi ya polisi niza ikagira icyo ibikoraho. Ushobora guhamagara nimero ya ambilansi bakaza mu gihe agihumeka, ariko mu gihe byarangiye ntabwo uba wemerewe kumukoraho. Na ambilansi n'abaganga, oya, ako kantu mukamenye mwese bitazababaho kugira ngo mutazasibanganya ibimenyetso. Yego kweri birumvikana. Rero ngo Miss Muyango nawe n'abandi benshi bari kwakira abo bakire bari bagiye muri pati, murabyumva.